babandi babahanza aba babeshya bababwira ngo nushatse gutaha bakamubuza ngo uretse ngo ntutahe ngo ibintu biri hafi gutungana ngo ubwo bazabaza bavaneho Kagame ryari yanyuze mu yihe nzira se iya demokarasi se iy'intambara se sangize ibyiza by'igihugu nta ntore nta ntumvu mbohotse nabohora abandi mbohotse nakunda bose mbohotse nahamba ubwoko mbohotse nahamba igitugu mbohotse nahinduka n'amakeno icyo ni cyo kimenyetso cyo kubohoka ugafatanya n'abandi saranganya n'abandi ntiwikubire nibwo uzaba ubohotse mbohotse nahamba igitugu mbohotse nahinduka n'amakema kwicarana n'abandi ugafatanya n'abandi mukomere cyane mbanje kubasuhuza ni mako wa wundi ni mako wa wundi wababwiye ko ibyo avuga ntabwo ari ibivugwa byo nagiye mbona ko ari byo biducurika ari byo biduheza mu isaya ari byo bigira gute n'ubundi biracyari mu mutwe ni byinshi nibigabanuka muzabimenya muzabibona nzacejeka cyangwa se ntangire kuvuga ibyo abandi bavuga ejo nakoze ikiganiro hari nijoro hano muri Houston Texas yo muri Amerika nibaza ikibazo ngo
nyiri pesi mbera kuri ninde igisubizo rwo mwakibonye kandi nshimira nabohereje mwizerwa message yavuze ko iyo message yayibonye iyo video yarayibonye ni byiza igisubizo yagitanze rero ndibaza ko abibwiraga ko narindi kwenderanya ko nta kagombye ntabwo ari kuriya wabikora iyo ushaka gushyira ikintu ahabona si ngombwa ngo uje kubaza umuntu ngo se ngo ngo numva bakuvuga ibiki ko unenga iki ngo mbivuge gute yashobora kumpa ubusobanuro cyangwa se akambindikiranya ariko yabahaye ukuri gutomoye yababwiye ko ibintu bimeze ntabwo rero makondo umusazi wo kugenda ngo nibaze ikintu ngo mpite mbirambika hariya ikindi byakabaye byiza ko abanyapolitike bose ahubwo turajya tubataka atari ukubataka kugira ngo tubateshe agaciro ahubwo tubasobanuze tubabaze ngo ni iki kijya mbere ubwo rero umwizerwa nkaba namushimiye ku busobanuro yatanze kandi yaduhaye umucyo ibindi ntabwo twigiza nkana mako ntabwo nyenca ku ruhande ahubwo navuze ibintu uko biri nk'umuntu ubitekereza kandi nirinze guca urubanza ibyo rero akaba ari umurongo undanga muri make rero ndumva igisubizo twakibonye abibazaga kwenda se narengereye nabo igisubizo bagihawe nongera kandi mfite ubutumwa n'ibinyorohera uyu munsi nshobora kuzashyira ubutumwa bw'abantu bagiye banyandikira nkabushyira ku murongo harabanyandikiye bambwira ati komereza rwose turi kumwe ku rugamba harabampereza ibitekerezo nshobora kuzasoma nzabishakira umunsi mbyegeranye mfata umwanya noneho ibitekerezo by'abantu bibaza nabyo mbicishemo mbisome abo bose ndabashimira rero kandi kubwitange bagira hanyuma rero ikindi kintu uyu munsi nshaka tuvugaho ndagira ngo tuvuge ku ijambo rivuga ngo kwigiza nkana nawe birakureba wikwigiza nkana rero ushaka wenda se kugaragaza ko we ibyo turimo ari by'abantu batarakira Yesu by'abantu b'abanyeti kuko ari by'abantu no icyo nicyo kibazo kisha abanyarwanda kuba benshi barituramiye bagaceceka bakihugiraho akarengane gakorerwa abandi ntibakarebe muri make rero ndavuga nti wikwigiza nkana cyangwa se kwigiza nkana kandi nawe bikureba ntabwo aricyo gisubizo muri make rero uyu munsi ndagira ngo mvuge ku bantu bari muri bari mu gihugu abantu bari hanze y'igihugu ariko cyane cyane abantu baba mu bihugu bitandukanye byo ku isi abantu b'impunzi z'abanyarwanda babonye bacitse rwambutse rwacitse bambutse batireka ibyahari yasinzongera reka da ni kinyarwanda barakibagirwa n'abanyarwanda barabibagirwa ariko bakiringagiza ko hari abantu babazi ari abantu rero usanga muri uru rugamba n'ubundi barigize nkaho bo rwose bitabareba na busa ariko iyo umuntu agize ibyago n'ubundi arongera akagarukira babantu urugero hari abantu benshi cyane twagiye tubana mu buhungiro twagiye tubana mu bihugu bitandukanye umuntu yagera hano community nyarwanda agahita yitera umugongo akayijugunya atirekareka abandi nabo bakajya mu tundi tugroupe twabo ibyo narabivuze ntabwo nzabisubiraho kubera ko wenda se bifite inyungu zabo bararya bakaryama bagasinzira bafite amamodoka meza bagendamo bafite ubuzi bwiza bafite amazu meza babamo bafite muri make bibereho neza barashyitse abo bantu rero ikintu kimwe nababwira ni kimwe byanze bikunze wenda sirikanye mvuga ibyanyu by'abakristo kugira ngo mutavuga ngo mba nagize ariko no mu ikoro wani byose birimo Yesu bamaze kumuhiga ubwo ngo Herode yavuze ko agomba kwica abana bose b'abahungu b'impinja na Yesu yarari noneho ngo umuryango uhungira mu Egiputa ariko ngo Herode amaze gupfa yasubiye imuhira yasubiye imuhira sinzi rero mwebwe impamvu mwumva ko gusubira imuhira nta bitabareba ahangaha ntabwo ari iwanyu aha ntabwo ari iwanyu twigira abanyamerika tukigira abafaransa tukigira ibiki n'ibiki biriya byose ni ibitsindirano ushobora kuha abana Donald Trump iwabo ukavukira isaha ariko mujya mubona ko hari igihe bikomera bari guterana amagambo bakagira ngo niwo muri German niwo mu Budage Biden ati Biden afite inkomoko ahangaha ni ukuvuga ngo rero byanze bikunze inkomoko yawe iranga ikagukurikirana muri Amerika ntabwo
ntabwo ubanza iki gihugu kitagira nyiracyo ariko gifite abakiyobora kandi abakiyobora ntugire ngo ni bari abasaza bona hariya hejuru hari abandi bavuga ati iki gihugu ntikigahungabana muri make rero ibyo abanyarwanda bigira byanze bikunze wange kubireba wange kubyita byo bizajya bigukanurira n'amaso aturumbuye nge n'amaso manini ngira imana yanyimye amaso inyihera amazuru ubwo rero ubwo biri koza amatwi ndayafite n'aya maso arareba nubwo muri iyi minsi afite ikibazo cyo kureba neza ariko arareba hari abantu rero usanga barahunze ugasanga baraha ugasanga abantu wenda se urugero rw'impunzi hari impunzi zahunze mu by'ukuri abanyarwanda ariko kubera ibyo bahuye nabyo bagera hano akabatoya ibyo nabonye gihe rwose ngomba kuruhuka abantu baratesitse mu makambi abantu baratesitse mu nzira z'ubuhungiro abantu bagize ibibazo ingo zarasenyutse imiryango yarasenyutse kubera ubuhungiro ariko naho bagereye aho baruhuka ntabwo bashaka kugira ngo bakuru cya kintu cyagize ingaruka mbi mu buzima bwabo abo bantu ari inama nabagira ni imwe byanze bikunze ibyo bigira byose kabone urwa busiye uri incike ariko menya ko iwanyu ni iwanyu menya ko iwanyu ni iwanyu menya ko urugamba turimo nawe rurakureba ubyange ubyemere uru rugamba nawe rurakureba hari abantu rero gutya gutwara kubititsa impunzi abanyarwanda baragenda ati jyewe mva muri Madagascar jyewe mva muri Somalia jyewe mva muri Kenya jyewe mva muri Uganda jyewe mva muri Tanzania jyewe mva muri Zambia jyewe mva ibigo byinshi cyane kw'isi ibyo bigo byose abanyarwanda barabifashe kandi babifitemo identity yabo hari abashaka kubaseka wenda se ngo bagize ibihoya kiriya ni igikorwa umuntu wese ufite ubwenge uzi kiri kumwirukansa uzi ni kiri kujya mbere ashobora kubyibaza akavuga ati ibi bintu ndabigira nte ko no kuri kandi abantu rero ntabwo nabagaya ko bahisemo nabi icyo nabagayaho nuko ushobora kuba wara imana yagufasha ukamenya ubwo bwenge ikabigufashamo uwo mugamba ugatungana warangiza ugatera umugongo abari mu kaga nk'ako wahozemo gafunga amaso ukituriza ukicejekera ukavuga ati biriya ntibindeba n'ibyabariye kiriya kintu rero niyo mpamvu iriya ndirimbo nayikoze mbohotse nahamba ubwoko mbohotse nahamba igitugu mbohotse nahinduka nta makemwa icyo nicyo kimenyetso cyo kubohoka kwicarana n'abandi ugakorana n'abandi ukavugana n'abandi saranganya n'abandi ntiwikubire nibwo uzaba ubohotse hari abantu bo bakiboshywe n'ibyo bintu none se urajya muri komunote yabo ba Somalia ntibari bukwemere abanyakenya ntibari bukwemere kandi nabo ntibakuza aho ujya hose ukabangura umusomaliya niba ujya mu ikanisa baba ati hano hari umusomaliya mwene wanyu niba muzana ngo muvuga ntibasange reka da ku rurimi reka da kandi bavuze ko aho baba bahagufatiye icyo ni icya mbere kabiri uko byagenda kose mugomba gushyira ubwoba mugakora kandi mugakora mwitanga kugira ngo muzasorane gakondo yanyu kubera ko izi ntore ziraza ziyisa ayo mazina yose ashoboka abaho zikanga zigakora zikabahungeta kandi iyo ntinareba ngo wenda se wowe ku byangombwa byawe nuko oya irakurwanya yivuye inyuma kuko ibigufiteho amakuru ikurwanya yivuye inyuma ikakugambanira ejo bajya kurana no muri za dosi bakavuga ati uriya muntu yise umusomaliya none dore ni umunyarwanda ngaho rero uko abantu bakubitika kubera ko wanze gufatanya n'abandi biragorana hari abandi nabo bati reka da twebwe tuzakorera hasi ntabwo dushaka kujya mu gikari uyu muntu rero ukorera hasi uyu wenda mutinya kuruta wa wundi udakora umuntu arakorera hasi ariko ntabwo uwo muntu mu gukorera hasi kwe kose nuwo musanzu we nta utanga muri ayo mashyaka ndwanye uwo muntu ukorera hasi ntashaka no kugaragara uwo muntu ukorera hasi rero ngo umuntu ngukorera ngo inyuma ya rido uriya muntu yewe mpita ngira ubwoba bw'uwo muntu kubera iki
ibibazo by'abanyarwanda twese twarebonye turabizi tuzi uko bimeze ntacyo kubeshyanya uyu muntu wanga kuvuga kuri ngo atabare abandi bantu bari mu kaga ejo nibamara kuvuga izina ryawe uzajya ku mugaragaro kandi hari ibindi bibazo abantu bari barimo ujye gutesha abantu umutwe hari impamvu ziwenda zituma gukorera mu gikaro bati mukuru wanjye ni meya mukuru wa murumuna wanjye ni gitifu murumuna wanjye acuruza boutique namuhaye none ninjye ku mugaragaro boutique yanjye byo bintu mubireke mubanze umenye ko umuryango dufite ubakakanya ni hano hanze kugira ngo tugende tubohore abari mu gihugu kubera ko nta muntu numwe udafite icyo yagahombye muri kiriya gihugu ariko kubera ko ibintu biri mu muriro igihugu kiri mu muriro we ntabwo ushaka gukora kubera inyungu zawe bwite nushaka no gufatanya n'abandi baravuga nyabuna nimuzane udufaranga utunutu tugire gutyo uyafite ntuyatanga nyabuna tuzaje mu gikorwa iki niki cyagira Rwanda kamaro rekada ahubwo komeza wicejekeye warangiza ati mako rero ti burya ati nange ndakora ntari konkoro inyuma y'igikari ati Freeman nange ndakora ariko nkorera hariya ati nyabuna bwo kwikama nange ndakora nkorera hariya none se wa muntu uhagaze ubu bakujwigirije ntabwo twamenya aho korera icyo akaba ari cyo kibazo gikomeye cyane kubera ko umuntu nk'uwo kugira ngo mwizere biragoye kandi biragoye ku buryo bwo kugorana nyine aba bantu rero babona ko urugamba ruhinanya ahangaha bakanga byanze bikunze bajya bamenya ko bafite umwenda igihugu urugero Genda nabwiye nti ibi bintu by'amashyaka turimo ibi bintu mbabwiza ukuri ko ni rwitwazwa kugira ngo tutabohora abanyarwanda nabwiye nti nimushinge ishyaka rimwe nk'uko aje nakoze ikiganiro mvuga ngo ni iki twakora kugira ngo dukubake ikintu kimwe twishakemwe abari deri ubundi dufatanye dutahe ikiganiro cyakibanje narabwiye nti amashyaka ni atatu hari ishyaka ry'abicanyi ritari ishyaka kuko ishyaka ryo kwica si ishyaka uriya mutwe w'iterabwoba wa FPR hakaba abacinyankoro harimo abo bamuri iki ndamya ko hari ikiganiro nabahaye ibyo yavugiye muri Senegal ni byinshi cyane mfite ibintu byinshi cyane bidashoboka aka kanya ndashobora kurangiza ni byinshi pe byafata nk'amasaha abiri kare n'agacina bahayeho nubwo harabona abonye batabyakiriye neza ngo sinakombye kubizana kuri ishene ndababwiza ukuri ko kubizana hano ni ukubereka ko hari abantu bakora ntabwo byese navuye ngo njye muri Senegal hari abantu bakora batameze nk'abo ngabo bica ruko nguko bakicerekira ngo bakoreye nyuma y'amarido noneho akaba irindi shyaka rigomba kurwanya byanze bikunze mu nzira zose bakarwanya FPR ku mugaragaro ntabyo gukorera inyuma ntabyo gukora mu gikari ntabyo kugira gute tukarwanya FPR twivuye inyuma kandi ukamenya ko uje ku rugamba byaba ngombwa amaraso yawe akahasigara bitari ibyo igihugu nyine kizayoborwa n'abashumba kiyoborwe n'abicanyi hakiri uwo bashatse hakiri ugomba kubaca inyiri inkoro ugomba kubeshya amateka ugomba kuvuga ibintu byagenze kandi ari ukubeshya abo ngabo nibo bazasigara abo bingaruzwa muhito rero urumva ko ntacyo baba bamaze nabo ntacyo baba bimariye nkaba mbabwira ngo rero byanze bikunze uko wakwigira kose amaherezo aho wihishe hose amaherezo uzamenyekana mbere muri business ndabyumva nibyo umuntu agomba gukora kugira ngo abeho ari kurebye uburemere muhereza iki kibazo turicaranye turabana hano muri Houston Texas ni benshi n'ibihumbi ari iki kibazo ntuzanabateranye ngo babwire ngo nyamara hari icyo twakora ya twikorera ubukwe twigire muri ambiance nibyo nta kindi biriya byama ko byarasaze n'ibisaze mujye mubireka uko byagenda kose ejo uzasanga musimbukiramo twarakoraga twari duhari byari bimeze uko mureke kwishuka mbabwije ukuri ko uko wakwigira kose ukabitera umugongo byo biragukanuriye birakureba nakomeje kubinginga nkababwira nti nyamara inzira nimwe ishoboka ibindi byose murarota
oya ngo makongo ibintu uvuga ngo nta uvugira kumugaragara twavuga FRN he mugatera hejuru rwose mukadusika mukumva ko FRN nta kishoboye mukumva ko none se FRN zagishobora gute uyitera umugongo bamwe baritanze rabati twebwe no kurugamba tugomba kurugwaho ariko twange ubuhake dusubirane gakondo yacu ati reka da FRN ntacyo yashobora none se FRN ni bande mbabwije ukuri nkomeje ko ibintu byose mwakora politike muzi kuzanariza muzi kugira gute ndababwiza ukuri ko hari ahantu nta kindi kintu kizahakora atari ubuhiri bwo gukubita mu menyo y'imbwa yafashe igihugu mu majigo nta nushaka kuvuga nk'umumarayika nushaka kuvuga nk'umwana mwiza nk'umupasteri nushaka kuvuga nka shehe nushaka kuvuga nka ntande hariya nta kindi kintu kigomba kuhakora kimwe gusa urusoro reka mbivuge mu mazina yabyo urusoro nubwo amahanga yadutereranye nubwo isi yose yadutereranye nabanyire byo bakitererana ari mwebwe mushaka ngo gukorera ngo mu gikari nuwo musanzu utanze da ukavuga ati amazina yange ntimuzayavuge dore ngaho ndi ariko umusanzu abwe nabo turabafite ariko ni bake cyane bake abo nkaba mbashimira ariko umuntu wigira aho ngaho akajya kwihisha mu mana gusa murambabaza rwose nka burugo ngira imana itareba karengane iyo mana nababwiye ko iyo mana ntabwo ari iyo mana muremye iyo ni imana y'umubi Imana idashobora kumva ko hari abantu basenyewe Imana ndabizi neza ko hari bamwe bwose bafasha pe babanyamasengesho barahari bavuga ati turasenga ariko kariya karengane ndabazi abo ntabwo mbavebe ariko hari abandi biyorobeka muri ibyo bintu kugira ngo utagira icyo ubabaza mbabwire rero nimukanguke nta muzungu uzaza kuvuga ibibazo by'abanyarwanda tutabyivugiye nta munyamahanga nta murundi nta mutanzania nta mukongomani nta mugande wapi narabwiye ngo nimwitoremwa umurideri nyawe kandi turabafite ntabwo ari agasezeshwa rumuri hari abantu baharaniye amahoro bari muri kiriya gihugu ni benshi mu warumaze kuba mwinshi cyane hari abantu baharaniye amahoro muri abo ngabo navugamo abasaza bagaragara hano hanze iki ni ikibazo cyumvikana kandi buri wese agomba guha agaciro okay ingingo ya kabiri rero uyu munsi ngira ngo ndangirizeho ese impinduka itagira abasaza irashoboka impinduka itagira abasaza irashoboka icyo ni ikibazo nibaza mpereye kuri ba bandi bavuga ko bitabareba ingingo ya kabiri n'impinduka itagira abasaza irashoboka mwese mwize mwize umugani w'umwidishyi ngoma y'umwidishyi yafasha abasaza bose irabica ngo hasigara abasore gusa imaze kubica umwidishyi ngo amubohera uruhu ngo rwose ngo yambare nk'umwami nyine udasanzwe uruhu bararukana barumushyiraho bamaze kurumushyiraho yicaraho ibyo avuze byose nti yego mwidishyi bagakoma amashyi ati yego mwidishyi rwose yego mwidishyi okay noneho uko izuba rigenda rikubita urunuruhu rugakamura ruramufata ruramudanangira bari barumwambitse hose no mu maso na hose rwose ari maske nziza cyane umubiri wose mbese ameze nk'intare ko yari umwami umaze kumudanangira ati nyamara ururumye ati yego mwidishye ati nyamara ururumye nti yego mwidishye ko yari yababwiye ko nta kindi gisubizo cyabo azaba ari yego mwidishye nuko umuntu agiye guhera hakabamo umusore umwe wari warahishe umubyeyi we bati je ntabwo nakwicira umubyeyi ngo nuko ashaje
reka mubaze icyakora kuko urwo rubyiruko nta kintu rwari ruzi rwari rufite amashagaga yo kureba ibiri kugenda imbere ariko ntabwo rwari ruzi ubugenge nk'ubwo nuko umusore umwe aravuga ati nyabuna abandi bagarage umwana imiti turabigira gute hari asiga abasore gusa turabigira gute ati rero ati nimugende ati ati mushakije uburyo mwabigenza habone ku musoro umwe aragenda bwira umubyeyi ati nyamara umwana agiye gupfa ati none habuze umuntu waduhanurira uko byagenda kandi urugwa mu miyo nta kintu turi bukore kandi twari umudanangiriyeho wa musore wahisha umusaza aragenda abaza umubyeyi arambwira ati mugende mumeneho amazi uruhu rurabomba rumurekure uwo musore rero wahisha umubyeyi we amaze kubibabwira bamubaza uko byagenze ati ni umubyeyi wanjye nahishe gisi namwice niwe ngiriye inama ati yo titwarahombye ati rwose yaragabiwe aragororerwa kubera ko kuvana abasaza mu bibazo ni ikibazo ariko guhereza abasaza nabo ngo nibayobore ntabwo ari byo abasaza bakomeje kuba abajyanama beza baka muri societe civile uko bamatata bavuga abandi basaza babahanga nabonye hari uwitwa ndanyuzwe noheri hari uwo bita rugomboka ja hari basaza benshi cyane ba Jean Marie Vianney n'abasaza babahanga kuvura ngo abasaza bavane muri politiki y'impinduka turimo waba wibeshye ahubwo nabo kuvuga ngo bagingo nibagomba kuyobora ibintu aho batubeshye urubyiruko rufite byinshi ruzi byinshi rwacyafite imbaraga abasaza baba bahanuzi beza muri urugamba ntabwo twabegeze rero ngo bikunde icyo nshimangira cyo nuko impinduka igomba gukorwa n'aba basore bazi uko isi iri kugenda ariko bakiyambaza abasaza bazi kahise abasaza bazi kahise uko ibintu byagiye bigenda bakaduhanura bakatwereka ngo dore inzira ni iyi ngiyi muri make rero ndumva iki kiganiro simbizi niba cyarambiranye cyangwa ari kigufi ari kirekire ntabwo na settings minota ndagira ngo singe mbarambira kuko ni byinshi cyane tugomba kujya tuvuganaho buri munsi nzajya manyurizaho ama audio nkari ya kiriya kintu ze kiriya gicinyankoro bibaye ngombwa mujye mwiyumvira namwe uburyo abantu tubayeho ikindi mbwira impunzi kwirinda no kwanga amahomvu nkari y'abamuriki abashyira muri ntunze muri diaspora ndaza kwegeranya impanuro zanyu ibitekerezo byanyu mbishyire hamwe no ntunzabibasomere hano kugira ngo mujye mwumva ko nanjye ibyo mumbwira mbiha agaciro none abanyarwanda bazajye bisobanurira kandi bagosore murakoze rero nshimira babavandimwe banjye babandi nahaye ikiraka cyo kujya baza kuntuka rwose bamwe bintore nibo nkeneye nibo banzanye kugira ngo njye mbabwize ukuri mbabwire ukuri kwa kundi gufatika kwa kundi kutari ugutekera no kwa kundi kutaba ngongera hiki ngo kura hiki uko mbitekereza nk'itekerezo rya mako nzakomeza kuba hafi yanyu ndumva rero mu magambo make nakongera ngashaka ka karirimbo indirimbo ziri kumbana nke muri iyi minsi ndimo ndandika indirimbo ndikwandika indirimbo ntimugire ngo ntabwo nzazibazanira ndikwandika indirimbo nzazibazanira ubundi dukore umuti ariko ibyo dukora byose dukeneye kujya ku rugamba dukeneye urugamba amagambo yabaye menshi ntabwo twaguma mu magambo murakoze kandi mugira amahoro y'Imana abashaka kumpamagara nimero ndaza kureba abantu nyandika muri description hariya hasi kugira ngo mutazajya mumbura murakoze kandi mugire kuramba no kuramuka mugire kwisubiza gakondo mugire ubutabera n'amahoro n'umukunzi wanyu mako reka mbasigire aka karimbo ubundi mfunge murakoze babwira ngo nushatse gutaha bakamubuza ngo uretse ngo ntutahe ngo bintu biri hafi gutungana ngo bazabaza bavaneho Kagame ryari se Oh, it's in our home.
Saranga yanabandi, wikubire, ntibuzabuhoze.